mwaramutse neza kuva mu karere ka Huye ubu ngubu turi Huye iwabo ngo w'abanyamashuri ngo bavukana atatu buryo abanyabutare nago baboroke niho turi ni kuri etape ya gatatu ya Tour du Rwanda igiye gutangirizwa hano ikaza gusorezwa I Rusizi ku ntera y'ibirometero 143 Nibyiringiro ze ubasuhuza kuri mikro za IG Sport hano turi Huye nkuko mubibona inyuma batangiye gushyushya abaturage bameze neza amakaravane yatangiye muvoma zose kabisa ziri ku murongo mu kanya gato ya cyane amagare nayo araza kubatangira biteganyijwe ko ari butangire ku isaha y'isatanu muri iki gitondo rero nago ndi ngenyine ahubwo ndi kumwe na mugenzi wanjye Jado Dukuze waramutse neza hoze bize neza se Tour du Rwanda gufasha Tour du Rwanda twahinje ibintu bimwe biragenda bimera neza uko etape zigenda ziza biraryoha kurushaho cyane kabisa dukuze ne mwambonye ameze neza cyane hanyuma dukuze mbere yuko twinjira kuri etape ya gatatu reka dusubire gato ya kuri etape ya kabiri yari yamateka kubera ko nibwo bwa mbere yarigeze ikibeho ivuye imuhanga ni etape navuga abanyarwanda kenshi nibo ijoro rya mbere nyine umuntu ahitarirebu ujya gutera uburezi arabwibanza umuntu ahitareba ni etape yagaragayemo ama breakaway menshi cyane y'abanyarwanda basenga yumva shemu uyu Mbappe yatwaye sprint ebyiri n'ejo baramuhembye Areruya Joseph nawe yarahembwe ni etape mu byukuri wabona gitanga icyizere isozwa abanyarwanda bakubita gatuki ko kandi bavuga ati biranze mu birometero bya nyuma ariko uyu munsi bwo bateguje cyangwa batangaje yamvuga ikunda gukoreshwa ya ni etape mu byukuri yari yoroshye ariko tubyita kandi iyo etape yoroshye bivuze ko ubwo abantu bose borohewe ukomeye kurusha abandi ni utsinda yasabaga imibare kuko yari etape y'ahantu hatambika cyane nta misozi myinshi yari irimo harimo ahantu hatatu ho kuzamuka kandi naho hari ku rwego rwa gatatu ni ukuvuga ngo ntabwo yari imisozi ya indi isa nk'iry'imitsi abasiganwa ni etape urebye nk'uko wari ubikomojeho haje kubamo ayishape cyangwa se abakinnyi bavuye mu gikundi hakiri kare kuva ku kilometero cya gatandatu abakinnyi batatu bari bagiye barimo abanyarwanda babiri wari bavuze shemu baje no guhembwa nk'urushije abandi ku kombata cyangwa se guhatana mu nzira hagati ndetse na Munyaneza Didi bakunda kwita Mbappe waje guhembwa nk'uwatwaye ama sprint cyangwa se warushije abandi kunyaruka hariya mu mihanda mo hagati abanyarwanda bamaze igihe kireke kugeza ku kilometero cya 65 wabonaga ko nta kintu pelota cyangwa se iki gikundi kirimo kirakora batangiye kwirajisa rero bageze ku kilometero cya 60 ano makipe akomeye nibwo yatangiye kuvuga ati bari abantu tugiye kubagarura kuko bamaze gushyira minota irenga umunani bari minota itari mikeya ariko bahise batangiye kuvuga ati noneho reka tubagarure ano makipe akomeye no kuba ikipe nka Israel Premier Tech ifite abakinnyi benshi banyaruka akazi ikipe ya Direct Energy ndetse n'ikipe ya Quick Step yari nitwaye neza ku munsi wari wabanje zatangiye kuyobora igikundi noneho ziha icyo bita kadanse ni ukuvuga ngo hari ukuntu utanga kadanse ni kwa kuntu muri kugenda umuntu agahita yongera umuvuduko isiganwa rigomba kugenderaho abandi bari bugendereho batangiye gutanga kadanse batangiye gukurura noneho kugira ngo baze kugarura cya gikundi cyari cyagiye cyakoze échappé b'abakinnyi batatu ariko byaje no kurangira kweza ku kilometero cya 20 barabazana nyuma yo kubazana hariya ngo byabivuze ko isiganwa rivuze gusorezwa kuri sprint bivuze kurangira abakinnyi bagere ku murongo icyarimwe uraza kurusha abandi imbaraga uraza kuba ufite ikipe yateguye kurusha izindi niwe urivuze gutsinda abantu benshi bahurizagamo ko ikipe ya Quick Step kuko ni ikipe nayo ifite abanyarutsi benshi yaba umusore witwaye neza ku munsi wari wabanje Jonathan wanahawe umwenda w'umuhondo ndetse na n'uyu musore William Rosself Jr waje kumanya gatatu muri Tour du Rwanda iheruka n'abakinnyi bazi kunyaruka ubona umva ko aribo bari buze gutsinda kandi ko kurebye habuze gato kuko nka Junior yaje kuza ku mwanya wa kabiri neza asizwe n'uwa mbere uno munyayisiraheli Itemal Ainon waje gutwara etape yo ku munsi w'ejo urebye abakinnyi benshi barangije cyane kuko abakinnyi 60 bose bagere ku murongo icyarimwe harimo n'abanyarwanda birumvikana ntago baje mu b'imbere kuko ibijyanye na sprint na Mugisha wari ubikomoje yabivuze ati ntago tujye kubesha abanyarwanda hano hatambika rwose nta kintu twakoraho nibyo byari bizwi ubwo rero nuko etape yaje gusozwa isozwa umunyayisiraheli ku butaka butagatifu uje kutwara etape ubanza ari script yari yanditswe gutyo ko umunyayisiraheli uze kwitwara neza agatwara etape ku munsi w'ejo uyu Itemal Ainon uyu nguyu ntabwo ari umukinnyi woroshye ko yaje no kuza ku mwanya wa kabiri burya yambaye n'umupira wa urebe ko umupira yambaye ntabwo usa nk'abandi bagenzi bo muri Israel Premier Tech kuko umukinnyi watwaye shampiyona mu gihugu aba yambaye umwambaro utandukanye n'uw'abandi icyo kikwereka ko ari umukinnyi utoroshye kimwe n'abagenzi be rero ubwo nuko byaje kurangira ku munsi w'ejo uyu ngiyo ni etape ya kabiri tugerageze kunyura muri cap noya cyane ndatekereza abantu bafashe ishusho y'uko imeze
ubu ngubu noneho rero turi huye kuri tape ya gatatu igiye kuvana mu karere ka Huye yerekeza Rusizi ku ntera ya birometero 140 na metero 300 ni tape ejo mugisha muyize ndetse na Didier bakunze kwita Mbappe baravuze ati ni tape bitege ariko by'umwihariko mugisha muyize we yaravuze ati ngiye wabanyarwanda ejo mugomba kubyina insinzi byanze bikunze kuko n'ubu ngubu bancitse mu birometero bya nyuma ni tape mu byukuri imeze ute mu muhanda ni umuhanda uteye ute ah okay uko tudirwana isa nka yubatse ya yubatse ukuntu uri etape ivuyeho ibikomeye kurushya yayibanjirije ku munsi weshwe tubuze ku etape yari yoroshye mungu rero twavuga no ejo twavuga ko ari bwo tudirwana isa nka itangiye nyuma y'ibyari byabaye ku cyumweru uyu munsi nagushatse abakwe ko tutirwanda ndi ya nyayo itangiye irimo imisozi irimo ahantu hazamuka ni etape wari ubikomeje ko iresha n'ubundi isa nka yari nini ndiyanje niyo ku munsi wejo ariko by'umwihariko irimo inzira zigoye mu gihe ku munsi twavuga ko harimo udusozi dutatu twonyine kandi turi kuri kategori ya gatatu iyi uyu munsi irimo ahantu hazamuka harindwi atandukanye muri ho hane harimo kuri kategori ya kabiri urumva ko ari imisozi yisumbuye ujyanje niyo twazamutse ku munsi wejo iraza gusaba rero abakinnyi b'abazamutsi benshi n'amakipe azi gukora uyu musore atwaye etape yo ku munsi wejo uyu munya Israheli yaravuze ko ngo byari iyo bageraga hazamuka byamugoraga ibazi rero uyu munsi ko biruze kwa bimeze iraza kumugora kurushaho nubwo yigira ikipe ifite abandi bakinnyi bazamuka benshi nka Christopher Froome umukinnyi mwiza hazamuka n'abandi batandukanye ariko by'umwihariko abanya Israheli mugisha yaratangaje Mbappe yaratangaje ko ngiye kubwange ntago wenda na imihanda iraza kutwereka ibindi burya ngo bavuga ngo mu mupira w'amaguru bavuga ngo ikibuga kiraza kubyerekana ariko n'imihanda iraza kubyerekana ariko etape ya Rusizi ntago akenshi ikunda kuhira abanyarwanda biraza wa mukinyi kubigerageza rimwe banza ari Valence yasohoka muri nyunga ashaka guta abandi baza kumufatira barimo barazenguka ariya za Rusizi kuko no gusoza harimo akazamuko bisaba rero umukinyi ufite imitsi wa mugari koko akuguri yagukoze ku buryo araza kuba yafite imbaraga zo mu mutwe ndetse n'imbaraga zo mu maguru baraza gusoreza ku kazamuko gatoya bivuze ngo ni umusprinter ariko ushobora byibura no kuzamuka umuntu uri buze gutsinda na etape ni umuzamutsi gusa abandi ba sprinting atwaye tumaze iminsi tubona muri zina etape ebyiri za mbere abanyarwanda abenshi barazamuka icyo ni cyiza abenshi bari mu ikipe y'igihugu ya mugisha muyizi uretse Mbappe we na Mbappe azwiho gutambikana bareruya ariko ba mugisha muyizi barazamuka ba muru Samuel bazamuka ka radio buriya karubura niwe natekereza wenda kuri etape ku munsi wejo ka radio arazamuka cyane ni n'umukinnyi usa ugira umutsi uzi gukurura ku munsi wejo yagerageje gusohoka habura ibirometero 20 aramubonye bahita bamugarura ariko uyu munsi aramutse bakiva muri nyunga wenda bazizanya amashyaka agahita agenda n'umukinnyi wagenda kwitwara akaba yagerayo nabo bakinnyi urebye umuntu yareba aho gatoya ko bashobora kugira icyo bitwaramo ariko njyewe amahirwe menshi ntabwo ndi bwo nyaha rwose abasore bo mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda ndetse nta nubwo mbaha mpa amahirwe abakinnyi bo mu makipe atatu ya mbere yaba Dete Energy cyangwa se yaje guhembwa ku munsi rwo ikipe yabaye nziza cyangwa se Zera Premier Tech cyangwa se Quick Step ndabona ano umuntu uri butsinde Rusizi kenshi akunda kuva mu yandi makipe yandi atandukanye ahubwo bitatunguranye nshobora kubona nk'umunya Eritrea yitwaye uyu munsi kuko ni abakinnyi bafite abakinnyi benshi bazi kuzamuka kandi ni ikipe nziza ntabwo ari abakinnyi babi ni abakinnyi bagerageza gukina bitwara neza haba hatambika bazamuka kandi urebye ukuntu mu bihe bimeze bagiye bagerageza kugendera ku bakinnyi bari imbere nubwo wenda abakinnyi bose hafi bose ubu ngubu baranganya ubu nubwo uri butsinde uyu munsi n'undi ari butayambara amayo jone uko byagenda kose apfa kuko ari muri 66 ba mbere wo ku munsi w'ejo ku bwanjye ntago guca intege wenda abanyarwanda ariko sinzi niba ino etape yaba iri iremye ku buryo umunyarwanda yitwara hanyuma dusoza ikibazo cya nyuma mukanya ukomoje kuri Chris Froome igihangange bimeze bite maje etape zibaye ebyiri ntituramubona ariko wenda ubu ngubu batangiye kuzamuka navuga batangiye kujya mu bintu bye undi muntu turi kumubona kuri podium mu muhanda we ari kubikina ute ubwo ndavuga Merawi Kudusi abo bantu babiri nibo tugiye gusorezaho Christopher Froome ahubwo iryo zina rishobora kugaragara uyu munsi cyane ashobora kugaragara cyane ku mpamvu ebyiri muri Tour du Rwanda ubushize yaraje murabyuka kugerageza gukora amatake wenyine yitwaye akaba biza kurangira agize ikibazo cyo gutobokeza inshuro eshatu agwa n'inshuro nk'ebyiri biza kurangira adatsinze bwo yajyaga i Musanze cyangwa iri bavamwe muri aho ngaho biza kurangira atakaje ntagaragaraga ariko nuko nyine tutaragera mu hantu he kuko twari tukiri mu mihanda yo gutambika n'umukinnyi ushobora kwitwara ibirometero 40 wenyine nivuga ngo niba yize neza uno muhanda niyo nakubwira kuri muri Zere Premier Tech harimo abakinnyi babiri b'aba sprinter harimo n'uyu musore w'umunyayisraheli watsinze ku munsi w'ejo ariko harimo abazamutse by'umwihariko Christopher Froome n'umukinnyi wakwitwara ibirometero 40 nubona aso
yasohotse nko muri nyungwe akagenda uhita wumva ko natagiye ikibazo nko cyageze mu mwaka ushize agatobokesha aratsinda n'umukinyi wakwitwa metero 40 wenyine nta mukopiye kopiye bari kumwe nta mukinyi wenda bavuga ngo bakoranye shape wenyine akagenda agatsinda uyu munsi rero washobora kwigaragaza ko naho ne profile yaho ngako na hantu harimo hamanuka akaza nazamuka burya from niyo mama nakubwira n'abari abakinyi babagaba mu makipe mu Butaliyani n'abakinyi bafite kumanuka bakazi no kuzamuka abanyarwanda burya kenshi bazi kuzamuka ariko batazi kumanuka uyu munsi ari ahantu hamanuka hece hamanuka cyane akaza no kuzamuka from rero iyo ni profile neze mu kipe kuri Sofa from hanyuma kwemerwa ku dosi we narimaze no kwikubwira ku dosi ari mwe n'ikipe ya Eritrea n'ikipe nziza nawe n'umukino kiri muri wandi ba mbere ejo yaje ku mwanya wa 10 kuko ntagara umwanya mubi yaje muri ya sprint ya mbere na mbere nawe n'uwo bashobora gutsinda na etape ejo yari arimo kuko ubu sprinting arabizi atwaye twe tudi Rwanda ntagara ibintu bishyashya n'inshuro ya gatatu y'ikina arayizi arayizi cyane ubivuze ko nawe ikipe yimukoreye neza nyara kubwiye bakoze neza bagakora imibare bakaza kujera no makipe yo kongana burayi akomeye byashoboka komera yuko dusi nawe yaza mu favori nubwo atari cyane cyane burya ntazarubavu bari ko dusi shobora kuza ushobora kumona ajya hageze yatsinze cyangwa se ubwo bazabaje nk'ikiga kwaje kiga no niza profiles aba from ariko nka rubavu ushobora kora nka kamera yuko dusatsi nk'etape ejo nawe kwitsinda no kagize amahirwe make ariko uyu munsi ubwo Christopher from we ushobora kuba umwe mu bozo baza kwitegura yego ngayo kuko etape ya gatatu tuyinyuzemo ariko mbere twabanje no kubanyuriramo ya kabiri yerekezaga ikibeho uko yagenze ubu ngubu rero mu kanya gato cyane turaza kuba duhagurutse tuvuye ihuye twerekeza mu karere ka Rusizi ni birometero 140 na metero 300 ibyo byose n'ahandi ugomba kubikurikira ni ku mbuga nkoranyambaga za igihe sports ndetse na igihe muri rusange hose mu nzira tuba tugenda tubereka uko ibintu bimeze kugera iyo tumenye n'utsinze ibyo byose n'ahandi content nk'iyo ngiyo n'ahandi uri wisange ni kuri Je Sport reka twe tube ducumbike ahangaha ubundi natwe dukurikire ibindi nabyo turaza kongera gusubira etape irangiye turebe se ninduye gukanye abanyarwanda ko bahize batangaje byabahiriye ibyo byose turongera kuza kubinyuramo we nuje kure ahangana ni Je Sport gumana natwe muri Tour du Rwanda 2024.